meyarwo se ngo imyaka irashize abantu bacukura ariko ngo ntabizi. Oya usibye ko meya wenda yoboye akarere ariko ucukura hano ntiyamushobora. Urabona hano abantu barimo gutaba iki kirombe bari mu bantu ba mbere bazi kirimo kuba hano. None se ugira ngo ubundi aba bagitifu b'imirenge biri bubagwa amahoro kuki batatangiye amakuru kugira? Oya ninde wayashakaga wagira ngo yahenda utayafite? Dufite bamwe mu bayobozi bagenda batabona akaza kumera amaso ari uko hari induru iroto. Abayobozi bacu ni nk'imodoka ya kizimyamwoto ntishobora guhaguruka nta harimo gushya. Hari ubwoko bw'ingurube bwaje zitagira ibintu urese. Yego rega hariho n'ibigo by'amashuri bizirya ntugire ngo iyi poroje yo kugabura ingurube ku ishuri ntishoboka. Abantu bari hano rero bafite ukuntu badekarara poroje zirangirana n'umunsi bazivuzeho. Hari abaturage hariya bavuga bati hari urugomero rwubatswe imyaka igiye kuba 12 dutegereje ingurane. Ikibazo cy'ingurane yo mu maso batwimye amafaranga yacu batira bafata abanyarugomero babo batayira amasambu atandukanye uyu munsi twebwe tuguranira mu gishanga. Nta muturage ugomba kuva mu bye adahawe ingurane. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugacukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kacyiru, ahorohe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0 7 8 37 30. Amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye. Ubwo duheruka kuwa gatanu hari inkuru irimo ivugwamo abayobozi bakubitiwe mu kirombe, ngira ngo mwarayibonye bimusanze. Abayobozi bakubitiwe mu kirombe, sinzi niba rwose umuntu wabakubise ari undi muyobozi. Ukuntu umuyobozi akubitirwa mu kirombe, ikirombe kiri gucukurwamo n'abaturage. Inkuru yagiraga iti Musanze abayobozi bakubitiwe mu kirombe cya zahabu. Ni inkuru kandi nabyutse numva iri gutreninga ku bitangazamakuru bitandukanye. Abantu bibaza uburyo mu myaka 9 ishize i Musanze hacukurwaga amabuye y'agaciro ya zahabu, ariko ubuyobozi ya mvugo yabo na ya sede yabo bamize bagahora bavuga ngo ntago twari tuzi ko ibyo bintu bihari. Inkuru iragira iti ubona ko ni ahantu rwose bahagize umusaka, barateye bate hejuru, barashwambaguje. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Cyabararika mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze bagaragaza ko bateye impungenge n'abacukura zahabu mu mirima yabo batabahaye uburenganzira, ndetse n'ugerageje kubabuza agakubitwa izakabwana. Ukigera ku gasongero ko kuri uyu musozi wo muri aka kagari ka Cyabararika, aho uba witegeye ikibaya cya Gatare gihuriwe ho n'umurenge wa Gacaca ndetse n'uwa Muhoza, uhasanganirwa n'urufaya. Umunyamakuru nawe arakabije ngo urufaya rw'amakuru rw'akaruru n'amajwi yirangira muri Nyiramubande agira ati imvura iraguye, imvura iraguye. Simbivuze nka yaba kamera. Icyo akaba ari ikirango cy'uko hari umuntu utamenyerewe muri ako gace baharabutswe. Urayumva iyo sinyare? Yego. Bo baravuga ngo imvura iraguye, imvura iraguye. Kubera ko babonye umuntu batahamenyereye. Ni sinyare. Ngaya amagambo abagamije kuburira abari mu ndiba y'umusozi bari gucukura, bagamije ko birukanka cyangwa ngo bakenyere bakomeze bitegura urugamba basanganize imihini uwo muntu bikanze ko agiye kubunamura ifiro. Ni igiki ifiro? Ku ifiro kwasangara cyane ifunguro ni ifiro. Umwe mu baturage bafite imirima muri iki kibaya yagize ati iyo bavuze ngo imvura iraguye ni ukuvuga ngo haje umuyobozi itegure kwirukanka cyangwa kurwana bakamukubita, ni ikirango cyabo baziranyeho. Urugero rwa hafi ni umuyobozi w'umudugudu wa Gatare ngo aherutse gukubitirwamo agiye kureba ibihakorerwa mu mudugudu abereye umuyobozi.
umuturage yagize ati amakuru ya hano ni ikibazo kubera ko iyo tugezemo tugiye gusiba nk'ibi byobo babacukuye bakumerera nabi nge namutekano bigeze kudukubitira uwo ni mudugudu kudukubitiramo kuburyo uwo bishobora kugwaho baturenganya bamutubuza amakuru ko yandika ibintu ra natanze raporo ebyiri ariko ibintu binyobeye ari uko ibintu binyobeye kuko aba bantu basatira igihumbi baba bari hafi aha ni benshi cyane banyiciramo anga umunyamakuru yagiye gufotora abantu bari mu byondo akosiza habayongoza habi ba mu cyondo nako yongorora barayongorora iyo nkuru ariko nayo nayibonye mu cyumweru cyashize ni kuwa gatanu rwose abantu bagerageje gusesengura umunyamakuru yarateye ngo urundi rugero rwa hafi n'urw'umwe mu baturage bahafite imirima ahuriho n'abacukura barenga igihumbi n'amagana ngiyo babajije ibijyanye n'isambu yabo barakubitwa n'uwatabaje n'inzego bakamufatanya nazo nk'ubu mu muturage yageze nk'ubu urabona ndazamurutse bo bangize umusazi bansubiza basubira kwicukurira muri uriya murimo wanjye ahubwo sinzi niba ndabonaho ndara kuko bambonye ndi kukubwira ibi kuko bambonye ndi kukubwira ibi imirimo yacu barayangije barayigabije barayitanyaguza ntiwareba hari n'uwo tuvuga ngo wenda baduhe nubwo tuvuga ngo wenda baduhe amafaranga bakavuga ngo ntayo tubaha babigize intambara n'ugezemo baramukubita mugenzi wacu uri ruguru nda Claude ndabona yanditse ati icyo kirombe baragisibije ejo bundi ku muganda ni ikirombe kikoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko bikorwa rwihishwa mu buryo tutarabona umuntu uhagarariye uhagarara ngo ahamye ko ari iki ariko ye umuyobozi nawe ntakabye ngahagara nkavuga ngo ni icyanjye nzi ko nta byangombwa ndabona Claude yashyizeho amafoto teo barimo bagisiba reba ukuntu ahubwo cyasa none se ko nawe yagisaba katapira nazo zo kugisiba ahantu hasamye gutya ahantu bashwanyaguje gutya wahasiba umuganda umwe bikaba birarangiye wambwira ko ahantu hatazwe yego koma none ubu ngubu mica karere gakurikijeho ngo bagiye gushaka uburyo ngo habone ku muntu ngagicunge neza ngo niba koko ayo mabuye arimo urumva niba koko ayo mabuye arimo dore rero nzanzego nazo ukuntu zikora ibintu ngo none bagiha umurongo hakozwe umuganda tewe amafoto yabonye yereka abadukurikiye hakozwe umuganda wo kugisiba kandi ni amafaranga urimo urasiba zahabu se urumva atari ikibazo fashe n'ubundi nimukomeze ubundi nibaza gucukura bazongera bakuraho ibyo mwataye umwanya mucukure ahubwo mu buryo ese mu muturage bwemewe umuturage yacukura umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu nta n'akamanyo kazahaba arabona akagaruka amaho hano aburara oya wowe yagaruka amaburara wowe bishubije rudubi abaturage barivugira ko bayibonamo none nyine umuyobozi mu bavuga ngo niba ngiyoza habu ntayo tuzi niba narimo koko ngo tujye gushaka umuntu ukore neza ariko ubuyobozi nawe ariko saa kuki utajya wibuka ibintu mba narakubwiye uragira ngo umuyobozi se yemere ko irimo abizi ko irimo nyine Ramuri arashaka umuyobozi uzaza agahagara ngo nyakubahwa Ramuri ni igihe nyirikirongo none se ayobewe koko ko irimo hayas arabiza ahubwo ntiyabyemera abyemere ku kintu kitagira icyangombwa kurushana urasetsa bahita bamubaza ati wari ubizi kwirimo ntabyazi izaba basi bagabo nta n'akamanyo ni ukuvuga ngo umuyobozi hari ikintu bita ku kugira kugira gute kwitandukanya n'ukuri ikintu cya mbere ni iki ikirombe kiri mu karere kawe byaba ari nk'imodoka itagira amatara nyine kiri mu karere kawe rege ubwo urumva ugiye kwishinja uburangare barakubwira ko ibintu bicukurwa mu buryo butemewe wowe ugiye kwihandagaza uvuga uti ayo makuru narayumvise koko ndabizi neza hari ahantu habamo zahabu nubwo bari abaduciye muri humye bakajya gucukura tutabibemere ko ndabizi ari muhuya ndabizi iri muhuya agomba gusubiza ko itarimo reka wenda kuri ayo mpamvu bafashe itaka bakongera bakarisunikiramo ariko ibyo ntibizabuza abantu reka ku murongo wa telefone wenda tuvugane na Scovia ndabona abonetse waramutse neza Scovia waramutse aho mwaramutse mwebwe amakuru arahari ko Musanze nta makuru bafite makuru ko ariyo yose meya rwose ngo imyaka irashize abantu bacukura ariko ngo ntabizi hambere nahoze mbabwira ngo
ritaya di majoro hirya iriya ihuye ehe ni katabarwa aguye mu matsa urabona nkubu wenda nuko ntazinda ntazi ko ndabona mu gitondo ngo mbwire inkuru y'umugabo ngo niba ngo yari rutimbo rwande rugaje rwa mutimbo se ibintu nk'ibyo ngo yagiraga impfizi nziza akagira inka nziza nuko ngo bicaye mu gitaramo umwami ngo arabaza ati ariko ninde muntu ugira impfizi nziza abandi bari aho bose bararebana ku maso baba bati nituvuga ko ariya mutimbo baratwica azatwirenza ukeye bageze aho mugenzi arambwira ati enyegeza ariko dore hano umuriro wari ugiye kugira utya kwa kundi abantu babaga bacaye aho bacanye nuko ari unamaratsa yunamye ajya kwatsa batunga intoki bati n'uyu yifite ariko batavuga agaruka umwami amubwira ati hari impfizi nziza iriwe nka kiriya kisha abantu ntitwamenye nyiracyo hari ifoto mbonye urebye kiriya kirumbi nta muntu n'umwe n'uwahaciye afite aho agiye gusura yarakibonye cyane ariko meya n'abandi bakorana barimo n'abariya barimo ariko mungarure ya foto njye ndebamo abantu mbamenye bo muri korali mushyiriremo shabo abantu bo muri korali mirase ntabwo urabona abantu bantu barimo gutaba iki kirombe 99% ku ijana batukuza urumva winyereka abanyeshuri cyangwa abaturage urareba aha umurongo w'imbere aba bantu nibo bantu ba mbere bazi ukuntu amakuru aboneka cyane nicyo nari ngiye kuvuga aba bantu nibo bantu ba mbere bazi isoko ryaho bagurisha zahabu aba bantu bazi amakuru aba bantu nibo uyu murongo w'imbere urabona uyu ni meya n'aba bandi bari aha ntazi amazina babona mu mirasire sibyo mu mirasire korari mbese aba bantu rero ureba ubundi uyu murongo w'imbere muri iyi korari uyu uri imbere wawukemanga bari mu bantu ba mbere bazi ikirimo kuba hano umuturage ucukura hano ntashobora kumenya isoko rya zahabu aho riba ntashobora kuba yicaye iwe mu rugo ngo arebe uyu musozi amenye ko urimo zahabu aba bantu reba aha barimo uwamenya gupimisha akazana inzobere ati mpimira hano urebe niba hari akantu karimo none wa mugani wa Eliyasi ikeretse niba bari bazi ko hano zahabu zirangiye bakaba batabye bazacukura inyuma hariya hasigaye hari imirima nde bahatereye bakaba bamaze kumenya ko hayashizemo ariko ntabwo wataba ahantu hari zahabu ngo bikunde nta n'uwagushyigikira gutabira na zahabu ugize Imana irabonetse ntabwo bikunda ahubwo ikibazo gihari niba inahari kuki akarere kadatanga ibyangombwa kagaha umuntu amabwiriza uko acukura agacukura atangiza imirima y'abaturage agacukura aya mazi yarayahaye inzira akayashyira hirya iriya ku buryo ahubwo mu gihe cy'izuba abaturage aya mazi bayafata bakayuhiza ariko se uribaza ko wa mugani uwo muntu wenda ntibamuhaye uburenganzira bwanditse ariko buranye umucukuzi ntiyabwiwe ati genda hariya harimo imari ucukure oya usibye ko meya wenda yoboye akarere ariko ucukura hano ntiyamushobora ariko se umuyobozi w'akarere wihandagaza akavanga ahantu hashwanyaguje gutya nta makuru yaho afite none se uwa wundi cya kindi cyaguyemo abantu kwa ihuye ntabwo bo bavuze bati ni ubwa mbere tumenye amakuru kandi umukecuru akatubwira ati hari umuntu waciye ino bajyaga baza bambaye n'imyenda y'intuza tukababona bakagenda hari n'igihe hano habereye ba gitifu bose none se wabonye bapakira abantu bose bakajya gufunga urumva buriya biriya bintu baba bakora biriya bintu byitwa ngo nta nduru ivugira ubusa nka buriya gufunga bakatabarwa n'abandi baravuga bati ubwo induru ivuze kadushake nyiri kuyivuza dushake ikijere kandi twahurukanye tumanuke nibagera mu ishyamba epfire bavuga bati kagenda ubusa niyo mbi tumanukanye katabarwa ariko bajya kureba ntabwo bashobora gucukura hano abanyarwanda durimo ibyiciro bibiri
harimo abanyamakuru hakabamo n'ijaju ntabwo dushobora kubona inkuru ngo irare none se ugira ngo ubundi aba bagitifu b'imirenge ya za gacaca na za muhoza na hehe ugira ngo bo biri bubagwa amahoro barababahoye ubusa aha barababahoye ubusa barababahoye ubusa se urumva nyine kuki batatangiye amakuru kugi bayahandetse utayafite uragira ngo ni ahubwo se ninde wayashakaga ninde wayashatse oya ninde wayashakaga wagira ngo yahenda utayafite ahubwo ko igakenye ese ariko wa mugani wawe abantu bakurikiye banareba aya mafoto mu gihe tugifite ubuyobozi butegereza ko abaturage urabona iki kiziba bacukuye aha nuko imisozi yarutsirishwa nyaguje nuko amazi aturuka muri iyo misozi bacukuye y'ibirombe akaza gatwara abaturage hasi bagapfa biroroshye ko ano mazi y'imvura yaguya azarenganya uriya mubanda akajya gusenya ibiri epfiriye none se aya mazi niyivanga nayimvura hakaba nta cyatsi gihari ari ubu butaka iri taka rikamanukana n'aya mazi inzu y'umuturage bizagwaho cyangwa umurima ntacyazaramura ariko meya aravuga ngo ntabwo abizi meya se abarwaye iyihe ndwara aba bantu bose bari hano baba barwaye iyihe ndwara itabona ku musozi ushwanyaguritse ahubwo ukuntu bagira isoni bagatinyuka bakahakorera umuganda ngo barasiba ikirombe batazi uwagicukuye si ibyo se bavuye hano bahawe misiyo y'amafaranga y'imisoro y'abaturage batasabye ribungu ikora iperereza niba datawe abari aha bose barabuze amakuru noneho ribu yabigize umwuga ikaduhigira uwacukuye reka ahubwo bazasange nyiracyafite ibyangombwa ababaza impamvu bagisibye oya niyo yaba agifite ubwo bemeye ko agisiba bahita bagica ariko nyiracyo nawe ntibamuvuge kuko biba ari wini wini bamubwira bati reka tube dusibye aho uzacukura ahandi bazajya kuhamenya yaba avuyemo nuvuga ngo ikintu gihari hano ntabwo ubuyobozi burimo gukumira icukurwa ry'amabuye cyangwa ry'ibyo bacukura byose mu buryo bunyuranyije n'amategeko mu kurengera abaturage n'ibidukikije bavuga ku byacukuwe mu gihe hari ingaruka byagize cyangwa abaturage batatse iyo abaturage batarataka meya ntabwo ababona oya buriya dufite bamwe mu bayobozi bagenda batabona akaza kumera amaso ari uko hari induru irota nk'ubu kuko bavuze bati ikirombe kigiye kutumarira imyaka byagize bite byagize bityo yagize atya aba nka wa mugabo ngo wabonanye na Yezu akajya avuga ati ndabona nibwo bageze aho babona ko iki kintu gicukurwa ntabwo bishoboka dufite abayobozi dufite abantu bavuga ngo bacukura umusozi umwe n'urucya ntibamenye uwacukuye ubuse twaba tuzamenya iki ikibazo cyari gihari niba umucukuzi mutamuzi mukaba mwasibye yaratinyutse agatangira umurimo uriho ibyatsi ubundi nyirisambu ninde abaturage ntibumvishe bavuga ko nabo bajya bavuga ati mwaduhayemo n'udufaranga na duke muri aya masambu yacu mutaganyura gutya ariko ubwo barahaye tubahaye bafashe bande rero abo ni bande abaturage bavuga baba bavuze amazina abo bayasaba ni bande oya abaturage bayasaba nde ikibazo ni icyo ni ukuvuga ngo aba baturage muri abanyarwanda turi imfura tungana data pe ntabwo bashobora gutinyuka kuvuga mu izina uwo muntu na meya atabasha kumenya mureba ariko ibaza abacukuzi ngo baza uhageze bagakubita kugeza erega ngo sisaho honyine no muri rwaza ngo bigeze gukubita nari ngo baba kanimbuna urumva umucukuzi ukubita umuntu wa ribu ntabacukurira umuntu ukomeye oya ntabwo bira ntabwo ari gucukura umuntu ukomeye wabukoresha interuro mbi oya ndavuga umukozi ujya mu kirombe mu nda y'isi hasi akajya gucukura haza umukozi wa ribu agakubita urumva nyir'ikirombe badakaze Elias ngo rotirahira iyo ijambo gucukurira umuntu ukomeye rotira gucukurira umuntu ukomeye ariko ntabwo ari byo tiretire tomparore wagira ngo yari rotiriye ariko byumvikanye icyo nashaka kuvuga yego ikintu gihari ibi birombe n'ibindi nkabyo bikorwa n'ibindi bikorwa bitandukanye usanga umuyobozi muri aka karere imbaraga ze zitamuha ububasha bwo kubuza uyu muntu
reka njye mbabwire uturere dufite ibibazo by'abacukuzi kandi bigira ingaruka ku baturage abaturage bayobowe n'inzego zose zitandukanye zazi ni mwabonye mu mafoto Kayonza rw'inkwavu niba ari ipikira y'ibivuza ubuhuha rw'inkwavu se ko ari wabo w'amabuye y'agaciro nayo nzi ko biba ku murongo ariko naho hari ahuri agakenye yashwanyaguritse abantu batuye hejuru y'ibirombe rimwe tuzisanga twarubutse burera nuko musanze iyo murayumva ariko none iyo bigeze muri za ngororero na Rutsiro bica ibintu barahatikira ukagira ngo bagiye gutabamo umurinda nkubu Rutsiro ya noneho aho ibera igitangaza nuko uko gucukura nabi kwayo kwica abantu batuye Nyabihu na Rubavu amazi aturuka yaraza akiroha muri Sebeya Sebeya igasara ibyo bintu byose rero iyo birimo kuba minisitiri wo kurwanya ibiza ubutabazi akaba mu bakozi agira bose ntawamuhaye raporo ko ibikorwa birimo gukorwa ruguru bizamuteza kagepfu oho yubwo icyo gihe ni minisitiri Mujamariya wakaba yamuha raporo ko hari ahantu bari kukwangiza uretse gatoye none se wahagaze ahagaze nka yankoni bashyizeho idarapo ntabwo buja erega umenye ko bamuhaye minisiteri yo gutabara ni ugutabara ntabwo ari ugukumira ibiza ku buryo no gukumira ibiza birimo sa mba nkuroga yahoze ari ugukumira ibiza n'iby'impunzi bahigiriye ubutabazi no gukumira ibiza birimo ntacyo ubwo wenda urumva we noneho navuga ati mwabantu mwe ko ibi bikorwa muri bo mukora ruguru bizatuma ejo nza gutabara Dr. Mujawamariya nawe ahora ari ahangaha ku bintu by'ibidukikije muri za tishati z'ibyatsi bibisi na Frank ushaka kuba perezida wigize umukandida uzaba wamaze kudekara ko ari kandida perezida yaratonye kuba umunyamakuru ntabwo araba ni perezida ni umukandida ariko ntabwo araba perezida wa repubulika niwe mvuga nawe aharanira ibidukikije ntabwo ashobora kubiharanira yicaye mu nteko hano aha kimihurura ariko muri weekend yari umunwa se urajye muri weekend yakoze umuganda yagiye nta piki zirimo araho namubonye arimo akora imirwanyasuri akavuga icyisha abantu akavuga imisozi irimo gushwanyagurika aha amazi aturuka ajya kwica abantu epfiriya mbere yuko umunyamakuru abivuga abarwanashyaka cyangwa se abanyamuryango cyangwa abandi sinzi uko babitaho abe ni abarwanashyaka abo barwanashyaka rero batuye imisozi yose keretse niba aho utwo turere navuze nta murwanashyaka agirayo mu bintu bya mbere bakabaye bakora bakaye bamufasha kubwira abayobozi bose ati mutabare ishyano rigiye kugwa aya mazi naza ntabwo abaturage bazabaho imirimo igiye gusibama imigezi ifunge amazi ananirwe gutemba akuke ni ukuvuga ngo ikibazo dufite rero abayobozi bacu ni nk'imodoka ya kizimyamwoto buriya ziriya modoka za polisi za kizimyamwoto ntishobora guhaguruka nta harimo gushya ntabwo ishobora kwitembereza umujyi oya ngo ibigendagenda ngo ivuge iti ubu ariko ivuga iti reka noneho mbe nkatakata kwa rubangura manuke wari wahura nuhura nayo ujye umenya ngo hari aharimo gushya ntabwo dushobora gukora rero ntabwo ubuyobozi bushobora gukora nk'imodoka ya kizimyamwoto ngo bujye bugenda ari uko ahantu hahiye ngo abaturage babeho pe kandi ibibazo by'ikirombe n'ubushobora byibuka muri press conference nakibajije madamu Kayisire ndamubaza nti nubwo muvuga ko mwatabaye Rubavu n'ahandi ibirombe birimo gucukurwa hejuru ko bizongera amazi aturuka yagatwara abantu murabivugaho iki ati ibyo ni ibintu tuzigaho nta nubwo barimo kubyigaho baza none se urumva byagenda bite urumva umwanya ni muto wo kubitekereza nuko bikorera inyigo abantu ni ukubyemera bakabaho batyo abaturage bagiye gutangira guhunga abacukura imisozi yabo imirima yabo nta mafaranga babahaye aho umuntu yahingaga barahacukuye aho batacukuye bahamenye itaka rikomoka aho bacukuye umuntu yahahingaga ibyo bintu byose bikaba mu nzego z'ibanze dufite inzego zose zirimo n'iz'umutekano abaturage twizeye ariko niba zirimo kureberera nazo icyo inzego z'ibanze zikora ntibatange raporo ntibasaba inzego zikuri ati muze muhagarike
Minisitiri w'ubuhinzi akaba ataravuze induru avuga ati nimuntabare abe ni nushinzwe umutekano. Niba mwibuka amazi ya Rubavu iyo hataba marine na polisi nyamuri ukuntu yirohaga mu mazi igerageza gukura mushoboka. Ni ukuvuga ngo rero ikibazo kibiza kigira ingaruka kuri buri rwego no kuri buri muturage. Niyo mpamvu abantu bose bakwiye guhagarara bakarangurira ijwi rimwe, ibi bintu ntibikwiye kubameya kuko batabona, twebwe tujye tubimurebera. Ariko ntihagakwiye kuba hari uburyo bworoshye bwo gutanga ibi byangombwa byo gucukura, kushobora gusanga nabyo wenda kubibona aricyo kintu gihambaye abantu bagahitamo guciza bugufi. Nono katwemere ko bamwimye icyangombwa. Impamvu bamwimye icyangombwa ni iyi, nuko nyine adafite kampani bizobereyemo. Uko kuba bitazobereye yari impamvu yo kumwima icyangombwa kugira ngo atangize iki ibidukikije no kwangiza imirimo y'abaturage nk'uko tubivuga. Noneho akarenga akabikora atagifite, uwo muntu nta nubwo yacukura metero ebyiri bataramumenya, na tuwarete tuyicukura iwawe bugacya bose bahari. Nero iki ngiki cyo nemera uyu muntu urimo gucukura, ikigaragara si ukuvuga ngo aragenda akabwira ati mwampaye byangombwa nkajya gushakisha amabuye hariya hirya, bakamubwira ati ibyo byihore nta byangombwa nta kampani ufite, bakagira ngo yabiretse nawe yabijugunye hariya kumbira. None se batuye kuri Marise ku buryo badashobora kubona, ariko muzi ko inzego z'ibanze zacu zihera ku isibo zikagera mu Rugwiro. Mu Rugwiro erega ibyo bintu sinzi impamvu mu byibazaho twahoze tubivuga. Nakubwiye ngo nite umusumari rimwe kabiri gatatu, hari umuntu uba waje kureba niba ufite icyangombwa cyo gutera umusumari umukorerabushake. Uwo abo bantu bari ku nzu ku yindi muri karitsiye, none ushobora kutakumbwira ko umuntu ashobora gucukura umusaza akawushwanyaguza ukarangara kuriya nta muntu urabibona. Uyu hari n'abantu bahawe amatelefone yo kujya batangiraho amakuru ku gihe, ibyo bintu ntimubizi? Bakandika SMS zigahererekanywa kugeza igeze kwa Prime Minister. None ngo ukwezi kumwe abiri atatane arashira abantu bacukura ahantu bitazwi. Ariko ubu ngubu ikintu gitangaje ni nkagira umuntu ukora nko muri IPRC harya Musanze bayo akaza gufata nk'urubaho akabwira umwarimu ati rusene neza uhita urunkubitira hano kukuntuza kuri geti yanjye, urubaho rugura bitatu bazamufungira ububasha yakoresheje atwara urubaho, urumva? Ariko ntayo bazafungira ko iki kirombe cyacukuye umusozi wose kikarangira bataramenye nyiracyo. None bazafata umuyobozi bamuzize kutamenya amakuru se? Ubundi kuba atayamenya ntibabimufungire nk'icyaha. Bashaka kuza ushobora kubona amakuru niba we kubona byaranze. Bakajoritizi ntibari bubure, hari abari bugende vubura byo. Ariko baragendamo mudugudu, hagendemo Gitifu, hagendemo Sebo na Ntuzi. Nyine bamwe batazi iyo bijya niyo abo badafite icyo bamara kuri iki gikorwa. Nibo bari bugende nyine. Reka mukanya wenda tugaruke turebe niba hari w'umurenge waza kumenya niba abizi cyangwa biri burangiye. Mbere y'uko dutumika twarimo twibaza nyirikirombe akomeje kuyobekana. Okay, nitegura kuba nk'uko bimaze kuba akamenyero nyine y'ikirombe cyagize ibibazo ba nyirabyo bahita bayobekana. Kandi ibyavaga mu kirombe ntibibura ba nyirabyo. Hari akantu twarimo tutekerezaho mu kanya. Umuntu arambwiye ati ariko uriya mumeya wa Musanze muzi ko yabaye no mu nzego zishakisha amakuru cyane. Azi uburyo amakuru ashakwa Rutsiro kurusha abatuye. Ati ubwo ni gute yayoberwa ahantu mu karere karimo yari uwi Rutsiro kurusha abahatuye, hayobekana ahantu hacukurwa mu buryo butemewe n'amategeko, yarangiza ngo akihandagaza ngo nanjye ndimo ndashaka amakuru rwose ntawe nzi. Kuko azi aza akamaro kuko ikintu cya mbere ari amakuru, arakazi kuruta abandi bose nk'umuyobozi w'akarere ufite inzego yabayemo zitoroshye na n'umwe abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge, b'utugari, ba midugudu, ba mutwara sibo, abashinzwe amakuru mu mudugudu nabo turabagira burya, abashinzwe umutekano. Erega n'izindi nzego zose, ministeri zose zihurira ku karere. Umva se n'ikindi, batanga raporo buri munsi. Buri munsi. Hari ibyo bita ngo ntuza ni sitire porya. Byandi bya
bibangamye abaturage byo ya kwatu raporo batanga zazo ndiza buri munsi ahago raporo tugufi nyine tu sinzi bamo sinzi na sam uzibeshye ugende ufate mikoro icana ahantu mu santere ushyiraho kamera ngo nguraruzi amakuru aba yagiye kare banzuzu tubwire byuze oya ntawo gukurura ikote wenda ariko nyina makuru arabikana ejo bundi tugeze kujya ku mupaka akaza abantu bakwegera bagenda bamenye ejo tugeze kujya ku mupaka ariko ibibazo byawe cyo bishingiye na mbere yuko isura yawe nshyashya bayibonaho ngaho ubona abantu bacicikana gutyo bahamagara bagira bate ukavuga ati mungu wangu siko mu Rwanda makuru bayazi Rwanda ikintu cyo gutanga makuru kirahari kandi kirubashywe niyo impamvu dufite umutekano twishimira aho waraye aho wagiye aho watembereye uzarebe nk'umuntu yakoze icyaha gato yakavuga ngo ngabayabuzeho gato iyo hari gahunda yo kumushaka nta minsi ibiri ishira yaburatese nujya muri rogi ntabwo byashoboka nujya muri niyo wajye nukarara muri rigore n'amazi aragutembana akagushyira hariya nujya mu nzu yo kuraramo barakwakiranga mu cyane nuyimana bahita bagutanga raporo atari hari umuntu udashaka icyo gihe icyo gihe muri raporo itangwa mu masaha y'isaa tanu n'igice kugera saa sita uhagaza witegeye ubona ikibaya kuntu bagishwanyaguje n'umurinzi abantu bahagera ngo bakavuga ngo imvura iraguye ariko hari umunara w'umurinzi abashinzwe umutekano bari muri uriya muganda wo gusiba kiriya kirombe barabwiye ati iyo mvura rero muvuga ngo yaguye ngo yaje ubutaha muzamenye ko izazana n'amahindu saba ari imvura y'amahindu mu byitege buri wese akoresha ihindu izagwa ariko irimo n'amahindu mudugudu wa hano yagiyeyo ajyanye n'umukuru n'ushinzwe umutekano barabivu hanyuma mudugudu rero baramukubita muri raporo atanga ku kagari birahagarara umurenge ntibyahagera ntibyagenda ubwo mudugudu nyine izo raporo ziburizwamo oya muri buri mudugudu tugiramo bita community policing batojwe na polisi gutangira amakuru ku gihe abo nabo rwose niba ari n'ijisho ry'umutekano ubwo ryarahumye Musanze ntabwo buri gikora muri cyuve naho ngaho za ihari cyabararika niba ari nacyararika gutyo nuko ubwo ibyo nzi cyo mu minsi yavuba muzagenda mumenya andi makuru tuzinamenya andi makuru buhoro buhoro bari dufashe wenda ntihagire umuyobozi ubirenganiramo kubatamenya ayo makuru rwose abe yihangana abayashaka reka tugume mu Musanze tugume mu Musanze gatoya mu minsi yashize ministre w'ibikorwa remezo yakubaha Ernest Nsanzimana Nsabimana Ernest Nsabimana yahaye ikiganiro mu televiziyo arayibwira ngo YouTube channel ya Marwa gasara arayibwira ngo mu bintu bizira bikazidirizwa ikintu cyo kwimura abantu ntangurane yego ubu cyabaye umugani mu Rwanda rega dore byanasubiwemo nta mwaka ushize avuze ibyo batari umwe nibiri na mezi none hari abaturage hariya bavuga bati hari urugomero rwubatswe baraza bafata imirima yacu pe kugira ngo urwo rugomero ruboneke ariko imyaka igiye kuba 12 dutegereje ingurane amasa meza ryo twarayibuze ubwo rero nananiwe guhuza iyo mvugo ya ministre y'ibikorwa remezo nashimijwe n'igisubizo nanirwa no guhuza n'icyo abo baturage bavuga bashaka ushobora gusanga abaturage barimo bashaka umurengera akavuga ati wenda banyishyuriye ubutaka banyujije mitiyo ariko imyaka yari iteyeho ntago cyangwa pasiparumu zari ziteyeho zarimejejeho cyangwa se umubirizo we waramezeho ntago bawunyishyuye abaturage barimo baragondoza none barimo baraka ibidahwanye n'ibyabo none ibyo bike se bo byo wemera byo kwishyirizamo amaso muri iyo nkuru maze wumva ni inkuru ya Jean Claude w'Umusanze ahubwo tewe nayinyuzeho nayinyurizeho abadukurikiye bayumve mu majwi no mu mashusho urugomero rwakozwe mu masambu yacu ntibatwishe nta kuvuga ngo insi ngo bimeze bike ngo amafaranga ageze he reka ubwo twebwe turaho gutyo na hatuzi gahunda z'abakozi aba ni abaturage bo mu karere ka Musanze mu murenge wa Rwaza mu kagari ka Bumara bavuga ko batigeze bahabwa ingurane zabo ubwo hakorwaga urugomero rwa Mukungwa ya kabiri ufite ikibazo cy'ingurane yo mu masi ikibazo dufite hano si ubundi ni he hano ni muri Mukungwa ya kabiri batwimye amafaranga yacu batira bafata abanyarugomero babo batira amasamba atandukanye uyu munsi twebwe tuguranira
mu gishanga. Mhm. Dufite n'urugomero rwakozwe mu masambu yacu ntibatwishwe. Bimaze igihe kingana gite? Kuva igihe urugomero batangiye gahunda kugeza n'ubu ntacyo bari baduha. Barambuwe, bategereje amafaranga baragabura. Bakababwira ngo bazabishura ntunerekada. Mu gushaka kumenya impamvu nyamukuru yatumye hashyira imyaka yose aba baturage batarahabwa ingurane zabo, Injinia Jazo Munyanziza ahagarariye ishami rya Rege mu karere ka Musanze yasobanuye impamvu nyamukuru yabiteye. Bivuze neza. Kuba hari abiswe impamvu yateye iyo direyo yose nuko batari bafite ibyangombwa byuzuye bituma bishyurwa. Twakurikiranye dusanga bamwe barishyuwe abandi amafaranga, abandi amafaranga y'abasore akora amakonti y'abatakoraga. Kujya gusubira mize verifisi kugira ngo umenye uwishyuwe agasubirayo akagaruka akora. Ku rundi ruhande ariko uyu muyobozi arabiza. Yego, muramwumva rero umunyamakuru mugenzi wacu. Yego mama. Abaturage sinanze ko ruko bimeze. Baravuga bati noneho rero nikibabaje muri iyi nkuru. Aba baturage baravuga ngo niriya mirima yabo itara batahirewe n'ingurane ngo abakozi bo mu rugomero. Ubu nibo ngo baya kuyatahirwa bita kwatira nyine. Nibo ngo nibo noneho barimo bayihinga. Ukozi wo mu rugomero. Imirima bambuye abaturage bakayinyuzamo imiyoboro. Nuno iri kwatishwa n'abakozi nibo bayi. Uvuga ngo bigarura umutungo utari uwabo. Uvuga ngo barengejeho kuba batabahaye ingurane. Ariko abakozi urabarenganye nibo batanga ingurane se. Kuko abakozi wenda baravuga bati busa aha. Ati ubutaka bwamaze kuba. Ubw'urugomero. Ariko abaturage bavuga bati ko tubura amafaranga tukabura n'ubutaka. Mwaduhaye imirima tukaba tunihingira ko inzara igiye kutwica. Ariko wumvise uyu muyobozi wa Rege Musanze ko avuga ngo nibya bibazo nyine ngo by'amakonte ngo banditse nabi ngo byaragiye biragaruka. Ubundi hari igihe perezida yigeze kubivuga kuri ibintu by'ingurane zitishyurwa. Ariko ugafite ikibazo ukuntu abantu bose konte ziba zarabaye. Noneho uwari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi baramubaza bati nyakuba minisita ni gute muvuga ko abaturage baba batarujuje ibyangombwa, ibyo byangombwa babyuzuriza mu kindi gihugu? Ati rwose ntabwo biba byumvikana, nitwe tuba n'undi dusubira inyuma tukaba dushinzwe kuzuza ibyo byangombwa byabo, tuba dukwiye guhita tubyihutisha kugira ngo amafaranga aboneke. Ariko umenya yarajyanye n'imvugo. Umenya yaratanze imvugo gusohoka. Nicyo kintu nabonye icyo. Ntabwo byumvikana. Urabizi neza yuko igikorwa remezo kiramanutse, musabye abaturage gutanga amakonte yabo cyangwa se andi makuru yose ashoboka kugira ngo mubishyure, bishyurwe. Noneho murangije ubutujuje neza ibyangombwa cyangwa uburaho muri telefone haburamo 8-1 cyangwa muri konti ye yibagiyemo umubare uhera cyangwa umubare ubanza, muraparitse muti kama mbaya n'imizi yawe. None zirumva ari ninde suzajya kumuha ibya niba ari cyangwa cy'ubutaka kibura azajya gucukura mu butaka sagikuramo. Mwakabaye mumufasha muti dore cyangwa umwe cyawe ikintu kiburaho ni ikingiki, hitugana muri izi nzego nazo mukazihamagaza. Hano hari abaturage bakeneye kubona amafaranga byihuturwa kuko bavanywe mu bikorwa byabo. Nimuzane station yanyu cyangwa se serivisi zanyu zibegerezwe hano. Batiriwe batonda murongo i Kigali, mubegereze izo serivisi iminsi 2-3, mubakorere ibyo bintu byose birangire. Nibimara kurangira bahite bahabwa amafaranga yabo ku gihe. Ariko iyo bimeze gutyo bahita bashaka ko umuturage ari uzabirenganiramo. Noneho rero ministre kuko yavuze ko ibyo byabaye umugani, noneho nibiramambo ni n'igikorwa remezo cyubakwa urugomero, urumva hararuhura na ministeri y'ibikorwa remezo cyane. Reka tumwumve bisobanura ubwo naho ngaho yahumvise nabaza ataye amafaranga kumwatumye mvuga ibintu bitari byo mwabantu azajye kubariza aba baturage. Iyo murimo kwimura abaturage ngo mubone imihanda, hari igihe birangira ingurane ugasanga icy'abantu mu isi iterambere kuri bo ni akaga, kuko batahawe ingurane bakabura n'aho batura. Kugeza uyu munsi uze kudufasha mu Rwanda, mufite umwenda ungana iki w'abantu mutahaye ingurane kandi mwarahashyize ibikorwa remezo? Tugarutse gatoya kuri icyo kibazo cy'ingurane, ngira ngo ibi bintu byose byashyizweho, reka tubyite yuko ubungubu birasobanutse. Nta muturage ugomba kuva mu bye adahawe ingurane. Aya nabyo byagaragaye muri uyu mushinga, ngira ngo niba mwitegereje neza mwahoze mubona ko kuri berekana imibare ubu ngubu kugeza kuri 65% mbere y'uko n'imirimo itangira
abaturage bamwe bahawe ingurane harimo basega 35%. So amafaranga rero y'ingurane muri proje arahari kandi ikiza nuko n'abaturage barabiganirizwa nta muturage uzongera gukurwa mu bye adahawe amafaranga y'ingurane. Ku kibazo warubajije cyo kuvuga amafaranga igihugu gifite se cyangwa agiye muri izo ibyo bibazo by'ingurane ngira ngo naba nkubeshye nkubwiye umubare neza si umufite ariko hari ibigo bigiye bitandukanye hari ikigo nka RTD gikora imihanda hari ibigo ikigo nka basake gishinzwe amazi n'isukura hari ikigo cyarege gishinzwe amashanyarazi cyangwa ingufu muri rusange n'ibindi bigo bigiye bitandukanye si bya minefura gusa hari n'ibindi bigo hari amaproje y'ubuhinzi hari amaproje menshi agiye atandukanye. So ibyo byose rero ngira ngo bitewe na buri gikorwa amafaranga yose amaze gukusanywa igisigaye gusangira ngo n'ubu impereye nko ku mihanda urabona nk'uriya muhanda uva Nyagatare ukaza ukajya ibyumba ukagera hariya mu rukomo ngira ngo ubushize tubireba nuko amafaranga yose yari ahari icyari gisigaye ahubwo nuko hari n'abaturage ubwabo ari nabyo ngira ngo muri uyu mushinga birimo bigenda bikosorwa n'ahandi. Hari abaturage nabo usanga bafitemo ibibazo cyane cyane by'imitungo ubwumvikane hagati yabo ugasanga bamwe barishyuwe abandi ntibishyuwe izo kese nazo zigiye zihari ariko icyo nabizeza cyo nuko ibyo bibazo by'amafaranga y'ingurane naho bikiri ni ibibazo leta irimo ashyiramo imbaraga kugira ngo bikurikiranwe ariko ku mishinga itangira ubu ngubu ibyo bibazo ntabihari. Ubu ni minisitiri w'ibikorwa remezo rero urumva nawe ahasoreje ariko kukana basorejeho ka taga subiza umuturage muri suspense njewe hari ikintu abaturage bafite ibibazo ngo byiki abaturage baba abanyabibazo ikintu cyo kutiga ese ibibazo by'abaturage barabyitera bivuka ahubwo ari uko ikibazo cyo kwishyurwa kigeze ariko hari ikintu ministre avuze skove ubwo aramwashe amafaranga ya leta ibereyemo abaturage kubera ibikorwa remezo yagiye hashyira ikimura abaturage batarabishyura asubije neza rwose ntago yase kuko yaramurenganya ntabwo yayamenye kuko ntagira ingano kubera ko urumva ibibazo ntagira ingano haracyarimo n'ibibazo byo kubwa kanaka ku ngoma za runa ibibazo ngo birimo urumva niba harayo bishyuye akagaruka bakaba batarabasha kumenya ngo hagarutse abandi nabande bumvise uramuyobozi wo muri Rege Musanze niko avuga noneho ikintu kinsekeje muri iri jambo rye n'ukuntu avuze ngo abaturage ntago baba bagomba kwimurwa badahawe amafaranga kuva aho hantu nyamara abaturage bubafashe igahunda yo kuvuga ngo ndava hano ari uko kuri konti yanjye hasonye batangira bakavuga ngo abaturage muri ibigande ngo mwigometse kuri leta kandi muri guharanira uburenganzira bwanyu ibintu byo kutihutisha procedure zo kwishyura byo rwose biratinze njya numva hari utuntu b'abahungu basobanurwa amafilime bavuga ngo hano ntihadapfa uwishyura ngo harapfa uwishyuzwa ariko urumva imyaka ukamara imyaka cumi na wishyuza umurima ubwo ni ukuvuga ngo urebesha amaso uwishyuza yarapfuye rega ikintu tuvuga ko iyo myaka cumi n'ibiri ishize nta muntu n'umwe urava mu buzima muri kariya gace ufite aho ahuriye na biriya bintu oya n'ikibazo yaba ari umwana we wari kuzarya kuri ayo mafaranga aba wishyuze yamaze gupfa aba baturage ni abantu baba batunzwe ku kigero cya 99% n'ubuhinzi n'ubworozi ni ibintu bijyana nti korora nabwo ubworozi bwagutunga bwonyine udahinga noneho ikiba kinababaje uko ayo mafaranga urumva bahari niba umuntu mu gisubizo aguhaye akubwira ko bayohereje bagasanga amakonte agiyeho siyo akagaruka yumvikana ko amafaranga n'ubundi abasanzwe ariko si yagarutse ntukora na verification ujye kureba wa muturage umubwira utaha ese ubundi yagarutse aragaruka nawe ukayicarana nyine ukajya uyareba uti yaragarutse imana ishimwe yaragarutse ku buryo imyaka cumi n'ibiri ishira amafaranga uzi ko yagarutse kubera wenda rimwe ryaburagaho kwandika umubare zeru kwiranga kuri tari mu yo nzahembwa ibyo ntibyari bikwiye samwe reka dukomereze no ku zindi nkuru ndabona amasaha agenda ducika kandi turacyazifite turacyazifite kuri iyi ngiyi ya kaboga reka ngisome ntacyo ikibi ni uko zubaze neza dukomeze nadusome rino nkuru iya kaboga reka nkuru iri ku kinyamakuru taarifa iyi nkuru iri ku kinyamakuru taarifa
igira iti inyama z'ingurube zishobora kuzongerwa ku ifunguro ry'abana ku ishuri. Umunyamabanga uhoraho muri Minagri ni Dr. Olivier Kamana arasaba abagabura inyama ku mashuri kujya inyama. Inyama. Abagabura inyama. Hari ibigo bigabura inyama. Oya hari ibigo bizitya sana. Ushaka ko hari za haru habi. Ko nangize wowe nabagabura abana ku ishuri. Abagabura inyama. Enka yanjye. Hari ibigo birya inyama? Eh cyane. Oya wiza hantu habi cyane. Ibigo bifungura neza. Ati kujya bibo. Abana ibindi byigana ibindi mukuru. Ati Dr. Olivier Kamana arasaba abagabura inyama ku mashuri kujya bibuka ko inyama y'ingurube nayo yakwifashishwa ku ifunguro rihabwa abanyeshuri. Ibi yabivugiye mu nteko rusange yahuje uru Nyarwanda ry'aborozi b'ingurube Rwanda Pig Farmers Association yagiranga barema gatuma isoko ryaboneka yabereye mu mujyi wa Kigali yasobanuye ingurube zigira naringize ngo yaricaranye wene na NCD ya cya kigo gishinzwe imikurire y'abana ngo bavuga ati no mu nyama zigira intungamubiri cyane n'akabenzi karimo ibyo birimo mu nkuru bari bari kumwe nabo reka nkomeze reka gusoreza inkuru yasobanuye ko ingurube zoroshye kororwa kandi ko inyama zazo zikungahaye ku ntungamubiri zikaba zishobora no kwifashishwa mu kurwanya imirire mibi ndetse zikaba zanakoreshwa muri gahunda yo kugaburira abanyeshuri ku mashuri kuko ihendutse kurusha inyama z'inka n'iz'inkoko. Avuga ko ubworozi bw'ingurube bugenda butera imbere ariko hakiri ikibazo cy'uko hari aborozi b'ingurube bataramenya uburyo bwiza bwo korora. Avuga ko abenshi mu borozi b'ingurube bacyorera bya gakondo. Indi mbogamizi igihangayikishije ngo niko ingurube zirya ibiribwa bisanzwe biribwa n'abantu bityo ugasanga abantu n'amatungo babicuranwa. Dr. Olivier Kamana avuga ko ingingo guverinoma y'u Rwanda ifite gahunda gutangira kureba ibindi biribwa byajya bihabwa amatungo ariko bikaba ari ibiribwa bitaribwa n'abantu. Yatanze urugero rw'inigwa habiri zikungahawe mu byubaka umubiri protein. Umuyobozi mukuru rero w'ihuriro nyarwanda ry'aborozi b'ingurube mu Rwanda Jean-Claude Shirimpumpu avuga ko ingurube ari itungo ryitezwe kuzagirira akamaro abanyarwanda cyane cyane ko 48% by'inyama abanyarwanda bazakenera mu myaka iri imbere zizaba ari iz'ingurube. Avuga ko bitanga umukoro wo korora ingurube zifite amaraso atanga icyororo cyiza zirya neza kandi zivurwa neza. Kuri iyi ngingo ariko avuga ko ari ikibazo ari uko ibiribwa ari bike kandi bikaba bidafite ubuziranenge. Umwana w'umuntu abicuranwa nazo. Rero hari akamaro ngo k'ingurube ku Rwanda rw'ejo hazaza. Mu igenamigambi rya guverinoma y'u Rwanda byaremejwe ko mu mwaka wa 2050 abanyarwanda bazaba barya inyama z'ingurube n'inkoko kurusha izandi matungo yose. Inka shadadi nawe yitegeye murahungira inkoko z'inka zizaba ari zo gukamwa gusa. Igenamigambi rivuga ko mu mwaka wa 2050 abanyarwanda bazaba bagera kuri 22 million kandi ngo bazaba bafite amikoro ahagije azatuma buri munyarwanda yinjiza nibura 12,000 by'amadolari ku mwaka. Kubera ko ngo ubutaka bwo guturaho buzaba ari buto ubworozi buzakorwa muri kiriya gihe buzaba ari ubw'amatungo atarisha cyane kandi ayo matungo atarisha cyane ni inkoko n'ingurube. Kubera impamvu rero aborozi b'ingurube basabwe gutangira gukora ubworozi buzabafasha kubona umusaruro uhagije bagahaza isoko ry'u Rwanda no hakurya yarwo. Tukajya tugemura kabenzi. Ngaka kabenzi. Urumva Samu impungenge wari ufite zirashize? Nta gatima yabaremaga. Urumva nyine ikiro cy'ingurube cy'inyama y'ingurube bitewe naho kigura ahenshi ubu nugura kuri muri renji y'ibihumbi bibiri. Oya ni ibihumbi bibiri. Reka dufate renji hagati y'ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitatu. Reka twe kujya mu kabari. Ntabwo mwa mu kabari ku masoko. Reka tujye aho babagiye. Ndumva Samuel urimo ujya mu kabari. Reka tujye mu kabari. Mu kabari ni bitanu n'ibirindwi. Ndumva ari hujye. Reka tubarire muri renji isanzwe. Hamuheruka kuyirya harya yaranga. Yaramanutse ra ibanyibutse nusu yari bitanu harya ari nizere ko yo difference irimo ubwo urumva rero ni impamvu Minagri ibwira Minedike n'izindi nzego uti mutekereze ku nyama y'ingurube kubera ko igiciro cyayo kiri hasi kandi none irakungahaye nayo ku ntungamubiri none irazi ninjira neza no muri ya gahunda yo kurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana. Menya ariyo mpamvu amashuri yabihaye Imana amwe namwe riratungwa kuva na kera usanga kwigaburo abana barya ritajya rikunze kuburamo kandi ubona ko abagiye biga muri ariya mashuri rwose baza
kandi ubona ko abagiye biga muri ariya mashuri rwose baza bahagaze neza mu bijyanye n'igihagararo ndetse n'ubwenge hasaba bakariye cyane kubera indyo hesha birahe nawe akariye cyane nishimiye ko harimo n'inkoko ariko ntacyo reka tubakiye Scovia wenda twumve nawe igitekerezo duhaho yego Scovia baramutse nanone yewe ngarutse ku bijyanye n'inguru nta kuntu wari kubura yewe ikibazo mfite wari kubyihanganira ingurube yego urebe muri comment y'umuntu ubakurikiye wenda shadada yigusomere ngira ngo murebe impungenge afite nanjye nizo nahoze mfite shadada dusomere iyo ntuza y'ingurube kanyigereho gatoya irahari comment n'uyuse witwa ngo beya ndebera neza beya abimana ati nahagi biragenda bite uyu witwa abimana se ati nukuri ibyo by'ingurube ntabwo ari byiza ahubwo barebe uko izo ngurube zahindurwamo ibindi biryo abana bacu koko harimo abatarya ingurube zahindurwamo ibiryo none se bazazirya atariya ariko se hari uwo bazayihatira yakomeza ari kusome nyine urumva uko mbona nawe hari igika cyanyu mudasomye kandi nicyo nashakaga wetse gato kibuze yakibuze oya ntabwo yakibuze aravuga ati nukuri ibyo by'ingurube ntabwo ari byiza ahubwo barebe uko izo ngurube zahindurwamo ibindi biryo abana bacu kuko harimo abatarya ingurube bajyaga bagira umwanda mu biryo bisanzwe tugahora tuvuza abana none reka twumve siko hanyuma se uravuga ko ngo bimeze ingurube ni inyama ishobora kuba ifite ibinure byinshi mugihe ntabwo ari ishobora ifite urumva agiye ntabwo ndi umutangabuhamya muri uru rubanza ariko wowe niba uyirya bindikana ariko wowe utanga amakuru nk'umuntu utayirya ntuce n'intege abayirya ariko ubwo bwinshi bw'ibinure bushobora no kongera uburyo bwo kugira umwanda itatunganyijwe neza ishobora kugira ingaruka zikomeye cyane kandi mu mpande n'icyo nibaza ndabona ifoto tewarimo gushyiraho ubona kahiye rwose ku ishuri bazajya bagakaranga kumuke gake cyangwa bazajya batogosa nk'ukuntu badutogosereza ibishyimbo ukabona igishyimbo kirareremba nk'inyagaruzi inyama y'ingurube niba iyagara mu mazi bayitogosheje umwana azayirya beho hari hafi yagarukira ni kuri hari ubwoko bw'ingurube bwaje burimo bwororwa inaha nk'uko byavuzwe n'uyu Shirimpumpu perezida w'ishyirahamwe ry'aborozi b'ingurube zitagira ibinure se yego ingurube ni ingurube pe ngo zitagira ibinure zo zita zibara risa nk'ikise nka ubonye ibara ryaje nk'ikigina umva ikindi kintu cy'umweru ikigina cy'umweru ikigina umva ikindi kintu kirimo oya reka ntabwo bigaje baho sa baramvuze baramvuze inka butetiranye inka n'ingurube rwose urugendo bagashye urareba iyo ngurube ntuzashyizeho urabona yabigaju ubwo rero ngo mbabwire ikindi kirimo yego ku myemerere y'abantu bamwe bavuga ko batarya ingurube kandi bafitemo abo bana bagiye kuri ayo mashuri icya kabiri ni isuku yayo ariko igituma uyu muyobozi yabwiraga ababorozi igihe numvisemo ikintu kimwe kubarema agatima ko bafite isuku ariko nyine mu mibare baragaragaza ko ingurube ari izaba zirya simbujije ariko ikibazo gihari iyi poroje yo kugabura ingurube ku ishuri ntishoboka ni nka yayindi ya yitwa mutimura Eugene y'agapaki k'amata ku mwana avuga ngo buri mwana azajya mu inusu y'amata ahubwo uwo munsi yarayabahaye uwo munsi arayazana icyo gihe isoko uruganda Inyange nta soko rwari rufite amata barayaduha pe duha abana mu midugudu abantu bakajya bajya gufata amata ariko biriya bintu bisa no mu bukwe
ubuka buryo baradekora wagera ugasanga matarara kumugena akaza cyeye umuko sinakubwira ingoma zikavuga impundu zikaba zose ariko ntabwo ari ku rugo rwabo ruzakomeza kumera abantu bari hano rero bafite ikintu badekarara proje zirangirana n'umunsi bazivuzeho none amata swacha aya amata kwaraje dukora imibare y'abana bari ku ishuri dukora n'amalitiro y'amata aboneka dusanga nta mwana wabona inusu ubwo nta handa amata yagiye yose yaragiye ku ishuri ahandi hose barahaborotse ariko icyo gihe twari dufite uruganda rumwe ubu dufite izirenga rumwe nubwo zaba icumirega ikibazo ntabwo cyari uruganda ubundi se amata abana bagomba kunywa agomba kubanza agajya mu ruganda kugira ngo nibashaka bajye bayazana mu bicuba ku ishuri bateke ariko ntabwo byashobokaga ni ikibazo rero gihari n'izingurube tutitaye ku isuku tutitaye ku batazirya ariko icyo kintu cy'isuku ndagira ngo banze ugikosore dore ya ngurube idatanga ibinure ngo yitwa Pietre izo ngo zirumutse ngo nta binure zifite kandi rwose ngo zirafasha mu kurwanya igwingira n'imirire mibi gusa Scovia icyo namubwira urumva we nyine yananiwe kwikura mu nkuru uko ahamagaye nk'umuntu udarya ingurube byumvikanaga ariko impungenge afite nanjye ndazifite ntabwo wambwira ngo iyi gahunda izashyirwa mu bikorwa kuko n'izindi zose zatekereje niyo kugabura abana ku ishuri ntabwo irajya mu bikorwa reka impamvu zitajya mu bikorwa inyamara ikinyamura yumva leta yo ntayo iba yakoze uruhare kijyanye n'inyamura cyo ese ibiryo babibonye birahagije ku buryo inyamara iyo bageze mubwire byose n'inyunganira niyo ntabwo abana bakwiye kurya n'ubundi muri gahunda ya leta ntabwo abana bakwiye kujya ku meza kurya badafite igikombe cy'amata iyo niyo muri gahunda yabo badafite leta itangiza gahunda yo kugarura abana ku ishuri batari burya indyo yuzuye badafite imboga ku ifunguro ibyo byose leta iba yabikoze ariko malpractices ntiziba abakora nabi ejo bundi ntabwo wumvaga abayobozi b'ibigo by'amashuri bafata ku myaka ku biryo baguriye abana bakatwaraho bagatwara imuhira ubwo urumva nyine icyo ni none se iyi gahunda y'inkongoro y'amata ku mwana iza ntabwo uzi abayobozi bafashwe kubera ko banyerezaga ayo mata aho umwarimu yikorezaga abana amata bagatora akarongo bakagiwe abana bageraho none batora akarongo bajya ku kagari nanone rero haba ikindi kibazo nanone gutangiza gahunda utangije gahunda yo kugaburira abana ku ishuri abarimu ntibariye ibyo ziko nabyo byabaye ikibazo kandi bo ntibabarwaga bagomba kurya ariko ibigo mu rwego rwo kwirinda kukurebana nabi hagati y'umwana n'umurezi ibigo bivuga ati byibuze umuceri wo hejuru uzajya uba ari uw'abarimu none abarimu bishakira imboga bakateho utuboga two hejuru n'utw'abarimu buriya nabo bagira ukuntu barya ku ruhande sibyo ikindi iyo nkongoro y'amata niba wayizanye igenewe umwana umwarimu nawe ntayo yanyweye naho ukwiye kumutekereza niba wohereje udupaki 200 ku ishuri hongeraho n'utundi venti twaba mwarimu birasaba ko inka tunafite twirinda kuzibaga nabwo habamo imbalansi habamo ikibazo harimo dezekilibure niba dufite inka ubundi hakwiye kuribwa ibimasa ariko hari aho kuribwa ibimasa kuko n'ubundi akazi ibimasa byamaraga barabicukije kera byajyaga byimya none ubu ntibikimya ubu hasigaye imya veterineri baza veterineri akoresha urushinge urumva rero ibyo bitukuye ku tuzaniye ibimasa byo guhinga cyangwa se tubirye ariko usanga hari ahantu n'imbyeyi zirabaga babigenza imbyeyi bakazibaga kubera ko njye ahantu mu biterane by'inka nkabona barapakiye n'ababazi inzi babaga bagapakira imbyeyi unarebye muri iri bagiro rya Nyabugogo izo ubonamo nyinshi n'ubundi uzajyana Nyabugogo kuri Mpazi niho se niho zikibyagirana inzara ikazinogonurirayo inka bakayibaga ari umudari irimo itareba ahantu iri kugana ubwo urumva rero yaramaze kuzuza umujinya mu nyama ndabona rero harimo arigiye ahamagara kandi iyi anti kampeyini yo kutarya ingurube ndumva nta reka mwitaba ariko ndamugida Scovia ndakumva urumva samu yanjye ndanyeye ntarababwira amakuru urumva wowe twumvise uri mu bantu batarya ingurube urashaka gushishikariza n'abandi kutayirya oya nababwira iki ariko hano reka mbasomere indi komenti
mutabeshye nta ngurube itagira ibinuri byagorana kuyibona aho hari nizaje zituruka hanze za pita ni pita shiri mu mpara zifite rwose ngo zitagira ibinuri ntabwo bazitogosa kuko zakwica abantu abakwikwi batazi guteka n'akawunga bazashobora ingurube aho ngaho oye uretse ko mu banyarwanda nabonye bagira inenesi nabonye muri za Colombia rwose na kiriya giho ntibajugunya batamirira rimwe ariko uzarebe uzare ngufu bazitakazaho bazikaranga aha icyo rero kirarangiye icyo nashaka kuvuga ikintu gihari yaba ingurube n'ikindi kubera ko hari ibintu byinshi ku ishuri bigikenewe ibishyimbo byarabuze kawunga yarabuze n'ibindi none surumva atari ukubyumvanira nyine byabo igabanyije minirivare icya kabiri isoko ryatanzwe ku biribwa ntirijyanye naho ibiciro bigeze ishwi ibyo byose iyo bije bihurira kuri wa mwana uri ku ishuri n'umwarimu umurera none uretse n'ingurube nta n'indi nyama byorohera ibigo by'amashuri kugabura noneho ngere ushyireho ingurube isaba ibirungo ariko skovi yababariye ingurube isaba ibirungo bidakenera kunka inka rega wanatogosa ukanywa mufu isupu bagahekenya akaboga nayo baratogosa ubundi kugira ngo iki bisubiza nk'uri kuri bapfira mu muvuduko nk'uwa senderi ariko bose barimba ngo turi mu muvuduko Adolphe si inshuti yawe uravuze ngo arazitoga uzamubaze mu iseminari uko bayiryaga arakunyabuza Adolphe arabumwesha ibinini ikintu gihari ni icyizere yaremaga kuri abacuruzi kandi niba ingurube hanze ziraribwa rwose n'izabuze isoko no mu mashuri cyokora wenda habaye nka fete bakabakarangira abana bashoboye kubegera rega hariho n'ibigo by'amashuri bizirya ntugire ngo ariko aho ibihe bigeze urumva byarikubye minirivare yo ntiyikubye n'ibintu nk'ibyo ariko ntacyo niba zirye kuko amata yabuze ubundi urabona ingurube niba zije zifite vitamini nk'iy'amata ubwo amata yabuze barya ingurube ni inyunganira ndyo ni ukugira ngo nyine abantu bagerageze gushakisha ahantu gupfunda imitwe hava ireme ry'imirire reka twigire mu zindi nkuru ngo ingurube tuzirekera bazazirya urumva na Adolphe zitogosa wasigahora ariko ngo hari umuvandimwe wagize ibyago mbonye wahishije inkoko nawe inkoko zahiye yo inkongi ikomeje kuba inkongi ngira ngo mu burengerazuba naho inkoko zahiye nyuma y'uwo karongi wazipfushije kubera umwuzure hari n'uwo zahiye uriya w'umwuzure aho icyo nibaza buraya afite ubwishingizi ntabwo rwose ntabwo baragitangira nabo mu gakiriro bagita amamiliyari ntabwo bafite na hansi w'inkoko erega ubwishingizi nabwo witonde ntabwo bushobora kukwishingira bubona uzagira ibyago nyine uzibaza iyo logiki ibirimo aho ngaho barabona umwuguri mukangaratete ntago bemera kuyishingira kiriya kiganiro ku bwishingizi twiyemeje kuzashaka rwose abakora mu bwishingizi tukagura barashaka umuntu barashaka kwishingira umwana utazarwara kanseri nk'umusaza harimo ibibazo byinshi ubu bwishingizi se muzareke mbe mpari izi se umuntu yabonamo basi za umuriro wakaranze neza ku buryo yahita akomerezaho zakongotse reka ndikureho kuko ndabona wa mugana ari umuriro mubi cyane akana gasumbira igi harimo n'udusumbira dusumbira igi n'utube batwababirigi ese zo wa mugani zo ko batarazishyira ku igaburo kandi narizo ngo zivura imirire mibi ndumva nibura zo zanarikanye zo zigira ibinure se reka da ukagira poroteyine irenze ikenewe ese naho zangira ngo uzirana n'ibinure by'ingurube naho ni ibinure ku nyamere yose noneho n'izi ponde zimenye utazirya ko nabonye nazo ari ibinure gusa nuko zihenda sinabasha kuzigura nigira inama yo kuzireka
Yego reka tube tukuretse rero ubwo turasubira. Yego ubwo ni iyo gahunda rero twariho. Gahunda ya leta nuko mu mibare yo irareba ikasanga mu myaka iza inyama z'inkoko n'izinguru arizo zizaba zishobora kuribwa. Ese ubu muri NST1 ntacyo bari baraprojesemo tuzaba tunywa, ndavuga nk'amata kuko harimo imibare. Urumva NST1 ntitubura ingengo y'imari y'umwaka umwe ngirangire. Ubu tugiye kwevaliwa. Ubwo se ntirangira next year? Nyine tugiye birarangira n'ingengo y'imari tugiye gutora ya miliyari ibihumbi bitanu na tugiye kwevaliwa. Tukareba ikintu cyanditsemo umukamo w'amata ukuntu uzaba uhagaze. Ubu ni kuhagaze. Mbere ko duporojeta 2050 ikigeranyo cy'imyaka irindwi duhagaze he? Samu ntahuzi ntahuzi twavugaga mu makuru yuko amata bayabogora kubera kuyaburira isoko cyane bayaha n'aya matungo yo ngayo ayo twavugaga. Ubu rero umusaruro w'amata nkeka ko hari ahubwo uburyo bwo kugeza ku isoko bwo kuwujera aricyo kibazo ko hari aho bikigoranye kugeza amata ku isoko. Ni gute wambwira ngo agasashe k'amata karagura igihumbi ka mililitiro magana atanu kandi hari aho yangiritse litiro ku mworozi igura magana atatu? Iyo mibare urayihuza gute? Hari naho yabuze isoko aho ku mworozi iragura magana atatu uyavanye mu icebe ry'inka ariko yamaze gutunganywa agiye kujya mu baturage ngo bayanywe, mililitiro magana atanu iragura igihumbi. Ahubwo hari ikintu Sove yavuze nacyo cyafasha no kwirinda ko abana babaha agatonyanga k'amata bitari bikwiye. Ziko ko agatonyanga kagutera n'ubwo yari bikwiye ko nk'ibigo by'amashuri byegeranye n'ahantu bafite ubworozi bw'amata buteye imbere baba ari bo babanza gusaba amafaranga ya capitation grant bavuga bati tuzajya dukeneramo ibicuba bitatu ku munsi wenda n'urugero. Ndibuka hari ibigo n'izo muri muvero bayateke ubundi abana babahize atari ngombwa ko banywa amata aturutse mu ruganda. Ariko kurumva naturutse mu ruganda nayo agaruka hongerwamo ingredient nyine wenda ashobora kuba iyo mpamvu yihenda. Hari ikigo nigezeho nizeho muri Troncome twari tworoye inka ntanubwo zari nyinshi rwose hari ebyiri twari abanyeshuri bakeya magana abiri n'abamwe bashakira ibitoki bibi by'imineke bakarya bagahaga urumva. Ariko nta munsi twigeze tunywa igikoma kitarimo amata. Nibazaga niba inka yaba ikoze mu mata ihora ikama yego ariko imwe iteka indi ibyaye bakabibangurira ku buryo bibusana neza ubwo buryo buzajya ikabusana neza alternative kimwe kivamo ikindi kijyamo. Nta munsi nigeze mu igikoma cyaho kitarimo amata kandi reba nawe fashe rutuku ushyizemo amata kugeza ubwo ubona ko rutuku ibara ryabuze urimo kunywa amata. Ibigo byabananije iki kuba hari ibigo nzi byinshi byoroye inka akenshi ariko ayo mata aragenda agahera muri ba bantu ngo banze kugira akenshi ibintu byacu kubera ukuntu haba harimo inyoroshyo n'indonke usanga hari ibintu abantu birinda. Ubwo nk'iyo proposal sugira ngo ntigeze gutangwa ariko abantu bakayica amazi hari ubwo bavuga bati byagorana korora ibiki n'ibiki byagorana gute se kandi ikigo gifite reba n'ibigo byabihaye Imana ibigo byabihaye Imana biba bifite amasambu akubita akagera mu mibare noneho ni icyiza rero atemo iki harimo urwiri icyiza cy'iri tungo ry'ingurube noneho n'ukuntu noneho byo byanakunda mu bigo by'amashuri birya ibisigaye ku barya ibisigaye ku by'abana bariye banatakaje ariko inka ihene bo bakenera ubwatsi. Reka dusoze rero tubashimire cyane abo twibaturanye ikiganiro twibature ni ku munsi w'ejo tuzasubira. Nari Elias Nizeyimana Shadadi Habimana nanjye Samuel Mutunyire mukomeze kunogerwa n'ibindi biganiro twabateguriye.